kera gako yakundaga kumvuga umuntu wese wari inshuti ye yamubwiraga ko akunda mushiki we icyo kintu cyibukiro nimwe mwahisemo ko yaza gushyingurwa hano igicumbi kubera yuko yari inshuti yanjye pe nta kintu yamishaga nanjye nta kintu namuhishaga yajyaga mbwira ati jya ukunda gusenga kubera ko ari wanyinjije muri gurupe twagiriwe imbabazi twasengeragamo ikindi narenzaho biragoye ihangane ego turi abantu b'abaturage turya duciye ishuro urumva ko ari ibintu bigoye abaje kudutabara baturutse hirya no hino kugira ngo tubabonere icyo kurya ni ibintu bigoye kuko nyine turi abahinzi nta kintu dufite namwe murabibona ubu turacyategereje ko hari uwatugirira neza bakadufasha uko twamushyingura biragoye kugira ngo nyine tubone uburyo bwo kumuherekeza mwadufasha niba hari uwatugirira neza akagira uko atugenza tugaherekeza umukozi w'imana neza imana yazamuha umugisha biragoye kubura uwawe ukabura uko umuherekeza nyuma y'inkuru y'umubabaro twakiriye y'urupfu rwa Donati nyuma ya byinshi byavuzwe yuko itorero rya ADEPR rishobora kuba ryaramwirengagije nyuma y'inkuru zavuzwe ko ADEPR amakuru akavuga ko umuryango ari wo wifuje ko Donati mu by'ukuri yaza agashyingurwa hafi y'umuryango kugira ngo bajye babona uko basura imva ye twigereye igicumbi kugira ngo tuganire n'abavandimwe ba Donati uyu turi kumwe rero ni mushiki we tugiye kuganira aho utangiye kino kiganiro wibazaga byinshi ndetse n'abari kwibaza uburyo ki batabaramo Donati twaje kugira ngo tubahe uburyo bwiza tubegereze umuryango kugira ngo mubonaho muhera mutabara umuvandimwe Donati tugiye kugana na mushiki we ewe ni mushiki we ahangaha turi ni mu rugo barabibona ko nyine ni ahantu mu cyaro Gicumbi iyo hirya kure kure cyane twakoze urugendo rutoroshye guturuka mu mujyi wa Kigali twerekeza mu karere ka Gicumbi kugira ngo tumenye neza se Donati koko n'umuryango wahisemo ko ashyingurirwa hano Gicumbi cyangwa wenda na ADEPR yabuze ubushobozi muraho neza mama yego nyamakuru kimeze muti yewe turaho n'ibyo iminsi namwe murabibona ariko ni mukomere ntakundi ni mukomere abantu benshi bari bafite amatsiko yo kumenya ko Donati afite umuryango kandi amwe mu magambo twagiye tubwirwa n'abantu benshi bagiye batandukanye ni ukutubwira ngo dukomeze umuryango we ngo ndavuga abamenye ko ngiye kuza bambwiye ngo nimubakomeze kuko ubusanga muri iriya ya agisida hapfuyemo abantu benshi ariko havuzwe cyane cyane Pastor Theogene bakibaza ati se abandi kuki batavuga natwe nyine byaduteye ikibazo twumvise ko yakoze impanuka kuko nyine dutuye mu giturage byaratugoye nta bushobozi dufite ni ikibazo nyine kidukomereye ugiye gutangira wibwira abantu badukurikiye nitwa Mukanahere Claudine Donati yari murumuna wanjye niwe nkurikira nkurikira ni musaza wawe musaza wawe mutoya musaza wanjye mutoya niwe wankurikiraga aya makuru mu by'ukuri mwayumvishe ryari yabagezeho muyabwiwe nande y'urupfu y'impanuka ya Donati twayumvise kuri radiyo shingiro niho twayumvise
noneho nyuma twumva ko bari baraye bayikoze twabyumvishe mu gitondo kuri radio ishingiro. Ariko wumva radio cyane abantu baguhamagaye kuvuga ko babyumvishe kuri radio. Kubera ko nta radio mfite abantu bambwiye ngo bumvishe iyo nkuru nanjye ndabaririza nsanga ariko bimeze. Ubwo byagenze bite kugira ngo yitabe Imana? Ubwo bambwiye ko yari yagendanye na Theogene ngo hari abo bagiye kwakira noneho uwavamo atari yitabe Imana baramujyana yavuye i Kigali. Niko bambwiye. Ntabwo mwigeze mubasha kugera ku bitaro mu murebe atarashyiramo umwuka? Wasanze ameze ate? Twarahageze ntabwo yarebaga ntiyavugaga usibye kumubona ku mwuka gusa. Ubona ibyuma ubona kuri kiriya cyuma baba bamucometse kimwongerera umwuka ibyo ngibyo nabonye. Mama mwihangane nubwo bigoye kubyakira ni ijambo mu by'ukuri kurivuga rusange ku bantu bose barabivuga ariko mu by'ukuri gukomeza umuntu umuryango nk'uyu nguyu no gukora ibikorwa bituma bakomera no kubaba hafi. Wenda amakuru yagiye atugeraho yuko Donat ari imfubyi bamwe bakavuga ko nta muryango afite andi bakavuga kuti nyamara umuryango urahari wenda turagira ngo muduhe ukuri kuri icyo kintu. Umuryango arawufite ariko nubwo awufite nta kintu ushoboye. Turi abantu b'abaturage turya duciye ishuro urumva ko ari ibintu bigoye. Abaje kudutabara baturutse hirya no hino kugira ngo tubabone icyo kurya ni ibintu bigoye kuko nyine turi abahinzi nta kintu dufite namwe murabibona gutyo biri. Ababyeyi bacu bose ntabwo twari imfubyi. Donat niwe muto iwanyu? Donat yari we mutoya. Ababyeyi banyu bamusize angana gute Donat? Bamusize afite nk'imyaka 25. Barakiri muto nawe urebye. Yego. Abayeho nabi mu buzima bubi aragoma aragundagunda anya n'Imana yashatse kumutwara ubu ngubu turamubuze. Mwihangane. Wamenye ryari ko yitabye Imana? Numva rutubwiye wamusanze mu bitaro arimo ibyuma bimwongerera umwuka ariko nyuma aza kwitaba Imana. Twabyumvishe yarayakoze impanuka. Umunsi yarayakozeho impanuka kurimo ndumva hari ntabwo ndi kwibuka itariki no guta umutwe biba birimo biragoye. Umunsi yakozeho impanuka twabyumvishe mu gitondo mujya ku bitaro niho wari ugeze arimo ibyuma bimwongerera umwuka ariko nyuma yaho yaje kwitaba Imana. Nyuma yaho yaje kwitaba Imana biba ngombwa ko baba bamushyize mu buruhukiro nyine tugategereza ko twareba ko dupfundikanya nubwo ari ntako. Ubu turacyategereje ko hari uwatugirira neza akadufasha uko twamushyingura. Tugeze ari kwa muganga urumva wabwiye n'iki ko yitabye Imana? Barabahamagaye barababwira ngo yitabye Imana? Ninde wari umurwaje? Tubwire avuye Uganda ahita ajya mu bitaro aho yari arwariye. Avuye Uganda ni musaza wanjye wagiyeyo mukuru niwe bagendanye. Yego. Ubwo twe twagiyeyo nyuma yaho niho twagiye kureba uko bimeze ariko nyine byari bimeze nabi. Uganda yaje ni iki?
ambulance yamuzanye. Ambulance yamuzanye. Ntabwo byoroshye. Amaze kwitaba Imana bimwe mu magambo ashobora kuba yarakomerekeje abantu babyumvishe no kuvuga ko uburuhukiro bwuzuye bwakwakira Donati ko bamuhereje igicumbi ariho habonetse uburuhukiro ndetse na nyuma yaho twumva ko mu by'ukuri ku makuru ari guturuka mu itorero nuko umuryango ari mu mwahisemo ko Donati yazana igicumbi none mutubwiye ko mugitegereje ko hari uwabagirira neza kugira ngo mubone ko mwashyingura Donati kuri bimeze bite nubwo turategereje kubera ko nta bushobozi dufite nta kintu dufite niyo mpamvu twavuze ngo twamushyingura mu giturage aho kuko nta bushobozi mu giturage tuba tubona wenda ibintu byakoroha ku bw'imbaraga nke nyine dufite nta mbaraga dufite rwose nimwe mwahisemo ko yaza gushyingurwa hano igicumbi kugeza amagingo ayangaya wenda ari nacyo kintu cyakituzanye cyane kuko amakuru y'uko impanuka yabaye y'uko bari bagiye abantu benshi bari bayabara murayazi kituzanye aha no kugira ngo tumenye aho bihagaze nuko bihagaze kugira ngo dutabare Donati mu by'ukuri cyo kituzanye nayo makuru abantu bifuzaga kumenya cyane kuko ayandi yo barayamenye y'uko impanuka yagenze y'iminsi yamaze ari muri koma aya makuru wenda abantu bagiye bayamenya uyu munsi bihagaze gute gahunda yo kumushyingura bigeze hehe imyiteguro twari turimo twitegura kuzamushyingura ku wa kane ubwo biragoye kugira ngo nyine tubone uburyo bwo kumuherekeza mwadufashe niba hari uwatugirira neza akagira uko atugenza tugaherekeza umukozi w'imana neza imana yazamuha umugisha biragoye kubura uwawe ukabura uko umuherekeza biragoye ariko nyine nta kundi niko imbaraga zacu zingana ubwo nyine turacyategereje uwadufasha yabakoze nta kintu mwari mwageraho ubu tuvugana nta kintu turiho kubwo abantu bari kuva kure n'akantu kabonetse turi gushaka icyo dutekera abo bantu biratugoye mu myiteguro cyangwa muri picara ntekereza ko mushobora kuba mwarakoze inama yo kureba ibisabwa kugira ngo aherekezwe neza yo kureba isanduku yo kureba imva yo kureba n'amazi abantu bazakaraba mwasanze bihagaze gute kugira ngo abantu bamenye umutwaro tugiye gutera urukungana twifuje kubitandura uko twabikurikiranije ntabwo nabibasha nta mbaraga rwose namwe murabibona ariko urutonde rwose hamwe twari twabonye nka miliyoni ebyiri tubona byaba byoroshye twakoresha gutyo kandi mwabonye miliyoni ebyiri cyangwa mwabonye ko hakenewe miliyoni ebyiri twabonye hakenewe miliyoni ebyiri ni mu magambo mu nyandiko gusa nta kintu dufite ni inyandiko gusa twashyizeho ni uko turi nta kintu turiho nta kintu muri kugeza mu gihe rwose kandi muri guteganya ko gushyingura ari ku wa kane mu by'ukuri abantu mudukurikiye
impamvu yatuzanye nyamukuru n'impamvu abantu bifuje ko twagira hano hantu no kugira ngo habone ku buryo bwo gutabara Donati uko abantu bibazaga ngo se ubufasha tububonetse bwanyura hehe abandi bakambaza ati Vitali gahunda imeze gute ariko twaje kugira ngo tumenye iyi gahunda angandaza kwibaza mu makuru twakiriye ndetse twanawe n'ubuyobozi bw'itorero rya DPR batubwiye ko bari mu nama yo kugira ngo baherekeze Donati nkibaza ese itorero rya baryarabavugishije baratuvugishije ariko ikibazo ko bazi ko hari abashyitsi babaje baturutse hirya no hino ntabwo nta kintu babuze ati wenda tube tuboherereje icyo kurya tubafashe nyine ubwo urumva ni ikibazo ubuyobozi bwa DPR bwababwiye ngo iki mu by'ukuri kuri iki kintu bari batubwiye ko bazadufasha ariko natwe tukagira icyo dukora ariko kubera ko nta kintu dufite ubwo turacyategereje icyo badufasha ntabwo tuzi icyo urwego bazadufashamo nicyo natwe twakora ubwo turacyategereje ntabwo bigize bababwira ngo icyo tuzabafasha ni iki tuzabafasha kumuherekeza se tuzaba amafaranga tuzabagurira imva tuzabagurira se seke ntabwo bigeze babayabwira barabwiye ngo tuzabafasha gusa bakoze inama bavuga ko bazadufasha ariko noneho urabona ko abantu b'abaturage iyo dutabarana abantu bose baza bakaba baraye aho ngaho baza ari benshi kubakira ni ikintu kigoye kuko nta kintu dufite nubwo batwemereye kudufasha twumvaga ko wenda hari icyo baba baduhaye tukaba twakira abo bantu ariko nyine biraho gutyo ubwo nyine umuntu yakubwiye ngo azagufasha urategereza uyu munsi turi kuwa kabiri murateganya gushyingura ku wa kane hari icyizere mufite cyo kubwo ubufasha muzabubona mukurikije aho ibintu bigeze n'uko bimeze hari icyizere nawe uri umuntu mukuru icyizere umuntu hari ikintu aguhaye hati ukoresha gutya ibindi bizaba biri kuza nk'uko nari ndimo mbabwira nti yaba baraduhayeho bakavuga bati mube mwakira bariya abantu bari kuza babagana uri kumva byaba byoroshye nubwo muba mufite icyizere nubwo wagira icyizere ariko ubwo turacyategereje ntabwo tubizi muracyategereje ntabwo mubizi hari nayo mpamvu wenda ntekereza ko mwavuze uti wagira icyo yabafite yadufasha kugira ngo tuzaherekeze umukozi w'Imana neza ubundi Donati yavuye hano ryari ava mu rugo Donati yavuye hano ku wa gatatu nka saa kumi n'ebyiri avuga ko Theogene amuhamagaye ngo hari abantu bagiye guhura yagiye ubwo ntitwongeye nibwo yagiye akora impanuka nyine ese ko aravuga ko uyu Donati yari afite umugore nta mugore yari afite nta mugore yari afite abaga wenyine byagenze bite umugore we baratandukanye bakoze divorce mu mategeko umugore we yaranashatse ashaka ahandi we yari akiri ahabyo umugore we burya bari baratandukanye abaga wenyine ya ni ukwihangana yaratuye inaha cyangwa yabaga kwa Theogene yaratuye inaha mu cyaro nyuma y'uko bamuzanye hano hari abantu bifuje ko Donati ngo kubera yarerewe kwa Theogene nzahuke ngo yari gushyingurwa i Kigali akaba ari kumwe na Theogene kuko bakora impanuka rimwe urabyumva ute rero ukuntu mbyumva ahantu yabaga n'umuntu wari waramugiriye neza amuha inzu ngo ababayemo naba n'ubushobozi azajye kuba mu nzu ye wenda noneho
mugiye atarabana ubushobozi yabaye yimuteje ngaba bayemo kuko nyine yarabayeho nabi ndeho uko mbyumva yashyingurwa hafi y'abantu bari bamunzi cyane nk'abaturage yabanye nabo yamaranye igihe kirekire ndumva kuko nta bushobozi bwatuma bose bagerayo byagorana ariko ashyinguwe mu giturage ahantu bareranwe aba bavukanye imiryango yabo n'inshuti n'abavandimwe tukamuherekeza numva ari byo byaba byiza hari abantu bavuze ko ADPR yamwirengagije yitaye kuri Theogene Nzabuki wari umupastori wayo ariko yirengagiza Donati wari umuririmbyi yabayeho n'umudiyakoni ni icyo wabwira abantu bari kuvuga gutyo abantu bari kubivuga bajya bavuga ibintu bahagazeho ibyo byo rwose ntabwo tubizi ntabwo ari byo kuko bemeye kuganira natwe ntabwo bamwirengagije iyo bamwirengagiza ntabwo bari kuganira natwe abo barabeshya bavuze ko Morgue yabuze muri Kigali bamuzana muri Morgue ahangaha Gicumbi batangiye bavuga ati wenda no kubanza gutanga amafaranga kugira ngo bishyure Morgue reka umujyane iwabo n'ubundi rwose hari huzuye yego ni umwasabye ko bamujyana Gicumbi kubera ko hari huzuye kandi twifuza ko bamushyingura hafi y'umuryango ntacyo byari bitwaye yego mukimara kumenya inkuru mbi y'uko Donat yitabye Imana ese mwaba mwaravugishije madamu we ntabwo twamuvugishije nta numero yo dufite kuko yatubwiye ko ashyirangiza gukora divorce agahita asezerana n'undi mugabo twabonye nta kindi twarenzaho kuko inomero yagiraga si yo yari agikoresha ubwo nta kindi twari bukore umuntu ashobora kwibaza Donati birumvikana ko yageze agira umuryango ese hari umwana asize nta mwana asize batandukanye batarabyarana bamara igihe kingana iki nk'imyaka itatu yego yaba kwihangana ariko kugira ngo nibura yaba yarasize uwo bazajya bamwibukiraho ni ukwihangana kandi mukomere wenda turacyategereje ubwo bufasha bw'itorero uretse ko no kuhaba nabwo n'ubufasha yego no kuhaba bakamushyingura nabwo n'ubufasha no gutanga ubushobozi bw'amafaranga nabwo n'ubufasha ubwo abantu wenda bataza kubyitiranya wenda tuzasobanukirwa ubufasha ubwo ari bwo nituvugana n'ubuyobozi bw'itorero nyirizina kuko wenda nyuma yo gushyingura ahubwo nabwo nibwo buzamenyekana neza yego kuko n'itorero kushyingura mu Kristo nabwo burya baba batanze ubufasha baba bahabaye wenda ku bantu badukurikiye aka kanya hari abifuzaga gutabara uyu muryango hari abifuza kubafasha bari babuze uburyo bari babuze inzira babinyuzamo uburyo ki bwiza babafashamo n'ubuhe uburyo bwiza babifashamo baduhaye nk'amafaranga ibibura tukabigura babaye amafaranga ibibura mukabigura amafaranga amwe yaca he yagezwa kuri nde amafaranga twabaha inomero bayashyiraho nabaha inomero yanjye uwo muri mobayiro mani yego noneho baba batambonye umuriro nshiranye ntawo mfite bakaranyuza kuri mama music ubwo nimero yawe ni iyihe 0 7 8 200 8 200 8 70 71 ubwo reka tuyisubiremo abantu ni 0 7 8 20 87 0 7 1 iyo uri mu mahanga wandika akamenyetso ko guteranya 2 5 0 7 8 2 0 8 7 1 amazina ari abaruye kuri iyi nimero
Mukanoheri Claudine. Ngayo ngukore ro iyi niyo nimero yo kumufashirizaho. Turacyari hano igicumbi kugira ngo tuganire n'abavandimwe be. Giye gushaka no kuntu twaganira na mukuru we ndetse tuzo no kuganira n'abaturanyi n'abaje gutabara. Kugira ngo tugende tunihanganisha n'ishuti n'abavandimwe. Ubusanzwe Donati yakoraga iki mu buzima busanzwe? Ubuzima busanzwe usibye ko yari umuhanzi aririmba. Kandi muziko nyine yari ikimuga, nta kindi kintu yakoraga. Yarafite ubumuga. Nta kindi kintu yakoraga. Ubundi yakinaga ikipe y'abamugaye. Donati yaje kubana na Theogene Nzahuke gute? Niba hari icyo ubiziho? Ikintu mbiziho, amaze gutandukana n'umugore yagize ubuzima bubi, baramugora, agera aho abura icyo kurya n'icyo kwambara. Theogene amutumaho aragenda abiwe nk'umwana. Igihe kijya amwitaho nk'umwana we, igihe kigeze agaruka ibyumba. Ubwo uwo muntu w'umugiraneza nawe yamuhaye inzu abayicumbitsemo. Gutyo biri. Mwihangane mama. Mwihangane. Icyo twabwira abantu mudukurikiye we nacyo twanatangiye tuvuga no kugira ngo dutabare uyu muryango. Yego. Tabara uyu muryango. Wenda ushobora guhamagara iyi nimero baduhaye ukumva ntiri gucamo. Wowe oherezaho umutima wawe n'ukwemeza kohereza, oherezaho. Niba ari kuri Western Union nta kibazo, koresha amazina ye, kode wazoherereza kamana kuri WhatsApp, wazinyoherereza nta kibazo. Icyo gihe tuzaziboherereza bajye kuyabikuza. Koresha amazina ye. Mukanoheri Claudine kuri Western Union, kuri MoneyGram, kuri Ria, ahandi hose. Koresha amazina ye na nimero ze mwazibonye, ubuze uko umwoherereza kode yo gufata amafaranga, wayitwoherereza tukayimuha kugira ngo ajye gufata amafaranga. Umuntu afite gahunda yo gufasha kandi yohereje amafaranga, ushobora no gushyiramo yo guhamagara direct. Yego. Kereka wenda mubuze kuri telefone. Ni ukuvuga ku cyagiye bamubuze kuri telefone. Mukomeze kwihangana, wenda tugana ku musozo. Icyo wibukira kuri Donati cyane ni iki? Ikintu mwibukiraho ni uko yakundaga gusenga. Akajya ambwira tuzajya ukunda Imana. Komera. Kubera yuko yari inshuti yanjye pe. Nta kintu yamishaga, nanjye nta kintu namuhishaga. Yajyaga ambwira ati jya ukunda gusenga kubera ko ari wanyinjije muri gurupe twagira imbabazi twasengeragamo. Anshyira mu mwanya. Icyo kintu mwibukiraho ko yanyegereje Imana. Gurupe yayoboraga twagira imbabazi, iteraniro yagiraga ajyaga avuga ngo nkunda mushiki wanjye. Ikintu namwibukiraga ko yakundaga kumvuga, umuntu wese wari inshuti ye namubwiraga ko akunda mushiki we. Icyo kintu mwibukiraho. Yamane. Ikindi narenzaho, biragoye. Ihangane. Ego. Ihangane, ubuzima nagukundaga ariko nyine Imana yamukunze kuturusha twese. Kandi ko biri Imana niyo kudukomeza. Nyine amarangamutima yo ntagabura.
Ihangane turabashimiye mwese mugiye gufasha uyu muryango mugiye no kubafata mu maboko kugira ngo donaterekezwe neza mu byukuri ndetse tunashimira n'itorero rya ADEPR ubufasha mwemeye guha uyu muryango Imana namwe ibahereza umugisha kandi no kuba mwaremeye kwicara nawe mukaganira mwarakoze Mwarakoze kubera kuko ari kuvuga ibintu byinshi ari kuvuga ko ADEPR ishobora kuba yirengagije uyu muryango cyangwa se uyu muvandimwe Donati ariko urumva niba koko barateye intambwe bakicara bakagana kavuga ati rwose tuzabafasha ariko namwe mugomba kuzagira uruhare rwanyu kuko urumva koko niyo nuwagufasha ntago yagufashije na kwijana ahubwo wenda icyo twabwiye niba bakurikiye kino kiganiro niba umuryango waragize ibyago bari abantu bari ku kiriyo babakeneye ubushobozi bwo kwakira abo bantu baba mu buryo bumwe cyangwa ubundi cyane cyane kugura ibyo kurya ndetse n'ibyo kunywa kuko abantu barayaho nga ntago barabatariye nkanga mu gitore ntago byoroshye ahubwo nibatera intambwe wenda niba ari bafite babayohereje bakoreshwa nga yes babafashe cyangwa se babwira uti mu byukuri cyo twakoze niki kwishyuye Sergey namo muzishyirije twishyuye imva twayishyuye twamaze kuyigura donc wenda babahibwira ibintu bifatika biri tangible ariko okay wenda ako ntacyo wenda tuzakomeza ubutaha mama mwihangane wenda reka tugerageze turebe ko twanagana n'abakuru ba Donati